Reka nongere mbashimire kandi mbifurize kugubwa neza mwese mwahisemo neza kuzajya mubana natwe muri rekane rw'abakuru ya sport ndetse n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi muraba gaciro kenshi cyane kandi muraba kubahwa mwese tuba twabanye kandi mutuzirikana mukanda subscribe ndetse na like rero namakuru abagezweho muri sport ababana natwe mumaze kubimenyera ko buri nkuru zose zivuzwe tugenda tuzibagezaho umunsi kuwundi tugenda tubabwira ngo bimeze bite ikipe ya Rayon Sport iri mu rugamba rwo gushaka umutoza ugomba kuyitoza umutoza mukuru kuko ubu ekipe Rayon Sport iri mu biganza by'umutoza wari wungirije Mohamed Wad umutoza udafite lisansi B waraye ugarikiwe imusanze gitego kimwe kubusa nubwo abafana ba ekipe ya Rayon Sport bavuze bati twatsinzwe n'ikibuga cy'intabire ntabwo twatsinzwe n'abakinnyi ba Musanze gusa nubwo abafana bo bavugaga nk'uryo na magambo y'abafana kuko kuri stade abari kuri stade twabonaga neza ekipe ya Musanze Football Club yari yarushije ekipe ya Rayon Sport mu kibuga nubwo Rayon Sport mu minota ya nyuma yagerageje gukina ariko nyine ekipe ya Musanze nka ekipe iri wayo yari yagerageje gukora ibyayo byose bishoboka byaje gutuma ku minota ya 50 witwa Peter Agibrevor kabari no ufite ibitego byinshi muri championnat y'u Rwanda kafite ibitego bigera kuri 5 munabyuka ibitego biri yatsinze kuri Etoile de l'Est kimwe yatsinze Bugesera ndetse nicyo yaje gutsinda nyine mu yindi mikino yagiye kurikiraho na kino yaje gutsinda atsinze ekipe ya Rayon Sport byaje kutuma ayobora urutonde rw'abatsinze ibitego byinshi kuko afite ibitego bigera kuri 5 uwo ni Peter Agibrevor utaza mu ekipe ya Musanze Football Club tugiye kurebera hamwe rero umutoza bivugwa ko agiye kuza muri ekipe ya Rayon Sport nkuko ndaje mbabwire resources yabyo ndaje mbabwire resources aho twakuye iyi nkuru gusa nyine icyo nakubwira yuko ekipe ya Musanze Football Club yicaye ku mwanya wa amanota 16 apiri n'amanota 18 ku mwanya wa kabiri ni ngutyo bimeze rero nkuko narimbi babwiye umutoza Haringingo Francis abenshi bakomeje kugenda bavuga ngo abarimo kuvuga ngo aje muri Rayon Sport ngo nukumushakira karyo ngo bashobora kuba ngo barishyuwe ngo baratamiye kugira ngo bandike inkuru nyinshi zivuga ko yaje muri Rayon Sport ariko hari ikintu kimwe gikomeje kugenda kibazwaho ese ni inyungu ki zaba ziri mu gufata umuntu ukamwandika ngo ari muri Rayon Sport kandi nta nibiganiro bihari Kamem n'umunyamakuru wa radio y'igihugu akaba yageze utya akabyandika ku mbuga z'inkuranyambaga kuri Instagram naho ndivuga ni Axel Rugangura nawe yaje kuba asombya mu ndetse arayicuranga yicumurya aho yagize ati atari hivumbi 60% cyangwa 70% Haringingo Francis yamaze gusinyira ari nyine afite amahirwe yo kuza nk'umutoza muri iyi ekipe kandi ibi bivuzwe nyuma yandi mazina akomeye Hitimana Thierry uyu munyaburkina Faso wabaye umupolisi n'umusaza abo tubana umunsi kuwundi twaramubabwiye rwose reka tureke kubitindaho ahuko twizeye kuri uyu Haringingo tubabwire tese mahirwa hari nayahe bimeze bite gusa akimara gushyiraho iyi poste abakunzi ba Rayon Sport nabo bagize icyo bavugaho uwitwa Jean Pierre yagize ati Rayon uwari we wese yayitoza kuko intego zayo ziba mu magambo gusa undi ne yagize ati ntawe dushaka uwitwa Minani yagize ati ikimbwa yanze imanika hireba koko ndi nawe ntago yaje kubyihererana yagize ati ati mujyani wawe uyu nguyu we yivugira gato ndi nawe yagize ati ariko niba ari nawe uri kubatuma kumushakira karyo rwose ntibikunda nahoshi undi nawe ati noneho urose agaruka se jya werura ariko undi nawe yagize ati ntaho twaba tujya kabisa anyways Rugangura Axel official nyine atagiinga Rugangura Axel official ati wakoze cyane ku mifoto ku bworoherane undi nawe yagize ati muhe Kiyovu Sport undi nawe yagize ati oya ntago bidukora pe ati ntabwo biba ati ntabwo biba bidukora pe ndati ari naho tugiye gusoreza yitwa byiringiro yagize ati naze turebe ko
yakongera kudusohora ndabona bikaze. Undi yagize ati komeza umurotere ishyorongi wapi mu nzove ngariko nawe kandi ukaba urose neza kabisa, but we must get him as truly Rayonians, no any doubtful due to him may. Ya ni ibigambo byinshi yanditse mu rurimi rw'icyongereza, ariko reka dusoreze kuri uyu nguyu wagize ati nuko dukomeza kugwa mu mazi abira. Aha niho duse dukrozingira rwose ko sinagenda ntababwiye ibitekerezo bya Claudine Bizimana. Yagize ati reka ntawe umukeneye muri gikundiro yacu rwose, nawe yatuzamuriye isukari kenshi. Apu urumva ko rero abakunzi ba equipe ya Rospor bamwe ntibishimiye Haringingo Francis, gusa aya makuru yo ntakiyabuza kugenda acicikana ndetse agarukwaho cyane, kuko ngo bivuga ko hari abantu baba barishyuwe amafaranga kugira ngo bamushakire akaryo muri iyi equipe Rospor, kuko yamaze kurukanwa na equipe ya Sofapaka yo mu gihugu cya Kenya kubera umusaruro muke, kuko mu mikino myinshi yamaze gukina nta mukino n'uyu numwe yigeze atsindira Haringingo Francis. Sinzi ibyamubayeho kugira ngo nagera muri iyi equipe ya Sofapaka ntaze gutsinda ibitego nkuko byari byitezwe cyangwa se nkuko abafana bari biteze, nkuko ekipe ya Sofapaka yamuzanye izingo n'umutoza wafashije ekipe ya Sport gutwara igikombe, kandi Rayon Sport ekipe y'abafana ya imujyanye yo rero ntibyaza kumuhira aza kuyitenguha nyine nk'ibisanzwe. Ibyo nibibaho, ibikapu by'abatoza bihora bizinze, bihora bizinze muri ekipe ya Rayon Sport. Kandi ifite umukino w'ikirare na Police Football Club. Reka dukomeze tubihanga amaso ko umutoza Mohamed wadi ko hari icyo yakora, gusa imusanze ikibuga cyari ntabire nkaho kwikubitiro ku minota ko ku munota wa gatanu witwa Mugisha Francois Master hari baro yaje gukuraho rwose wari wagira ngo avuye mu sayo ry'inka. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bugomba gushaka uburyo bushyira muri kiriya kibuga tapi kugira ngo nyine ama ekipe ajye hagera bakine nyine bakina umupira w'abagabo batere gukina nk'abakinira mu ntabire nk'ibisanzwe nyine, kuko ni ntabire wagira aho inka zigwaniye cyangwa se ibimasa byagwaniye ibyatsi nibyo bihababarira, cyangwa se aho inzovu zagwaniye ibyatsi nibyo bihababarira, kuko umukino ukirangira wari wagira ngo ni ibimasa byahabyiniye. Ariko nyine ntibyabujije Musanze Football Club gutahukana amanota yayo. Ikigezweho ni Musanze Football Club munyemerere tuze kugenda tuyigarukaho umunsi kundi, kandi ngenda mbahereza tumwe mu tu video twaranze uyu mukino.